gatatu umwe n'ubwiyunge nyabwo ya kane umutekano w'abantu byabo ya gatanu ububanyi n'amahanga buboneye ya gatandatu itahuka ry'impunzi mu cyubahiro RNC Viva Viva RNC Viva Viva Radio Itahuka ijwi ry'ihuriro nyarwanda ivugira Washington DC turabasuje mwese abaduteze amatwi ku mugoroba w'uyu munsi aho turi kwa kabiri ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa munani umwaka w'2022 mukaba muri kumwe nanjye Chantal Nyange muri studio za Radio Itahuka ndakunze ba Radio Itahuka rero kwa kabiri tuje kubagezaho ikiganiro ubukene n'imibereho myiza y'abaturage ntabwo twavuga ngo imibereho myiza ntabwo twavuga ngo ubukungu ntabwo twavuga ko umunyarwanda abayeho neza ntabwo twavuga ko umunyarwanda amerewe neza nta nibyo ngibyo ntabyo ntabiriho umunyarwanda amerewe nabi umunyarwanda ni nyakujya umunyarwanda ni nyagupfa umunyarwanda ni nyaguhera umunyarwanda ni wa wundi nyine wakubita umunyarwanda kariya gatsiko gakomeje gutsikamira yewe kazakomeza hari no gutsikamira igihe cyose nadahaguruka ngo yirwaneho umunyarwanda rero yabujijwe amajya n'amaza umunyarwanda nta mashyino mu mudi wa kigira umunyarwanda aratuza utwe umunyarwanda nta burenganzira kigira ku twe ndetse no kugenda bikagera no ku buzima bwe ye ngabo baratuzwa ubutaka bwabo ngabo baratuzwa ibyo barazwe n'ababyeyi babo ngabo baratuzwa buri byose ngaho baricishwa inzara baravanwa mu byabo ngo barabahangwaye mazi yabo baragenda bakayegeramo bagasanga barariza nyine kuko baratuzwe utwabo ntaho guhinga bakigira agatsiko byose karafashe kariharira yewe mu Rwanda n'ibicika mu Rwanda ni muri gihe nomno ekaba ariko mbivuga umunyarwanda rero azakomeza kubaho ryari azakomeza kuba muri ubwo buzima kugeza ryari umunyarwanda nadahaguruka ngo yirwaneho nta wundi uzamurwanira abanyarwanda akazi uburenganzira buraharanirwa nk'uko mpora mbivuga buri munsi ni mwete mwo guhaguruka mukirwanaho kubera yuko nta wundi uzabarwanira iyo ntambara baravuga ngo ubabaye n'ububanduruye abanyarwanda rero nimuhaguruke rwose ubundi mwamagana agatsiko musigirize induru agatsiko mugatsinsure ubundi kagende musigarane ubwisanzure niwo muti wo kubaha mfite muri aka kanya bakunzi ba Radio Itahuka rero reka nayo kwisimba mu magambo byose tubirebere hamwe muri iki kiganiro ubukene n'imibereho myiza y'abaturage mutegurirwa kandi mukagezwaho na Bwana Edouard Kabagema ijambo ni ryanyu urakoze cyane ndagushuje ngasuhuza na Serge mufatanya ku buhanga bw'ibyuma ngasuhuza abanyarwanda bose badukurikiye baba abanyarwanda bari imbere mu gihugu cyangwa se hanze turi mu buhungiro dusuhuze kandi abayoboke bacu y'uru Nyarwanda RNC aho bari hose ku isi cyane cyane bari muri Afurika no mu Rwanda dusuhuze n'abandi bose baharaniye impinduka bakunda demokarasi abo bose turabashuhuje uyu munsi rero tariki ya 23 z'ukwa munani 2022 tubafitiye ikiganiro kigizwe n'ingingo zigera kuri eshanu ni ingingo ngufi ya turi bwihute turahera ku kibazo ku nkuru yasohotse mu gihe com inkuru yasohotse mu gihe com reka nze mbashakire itariki inkuru yitwa ngo yoherezwa ngo ryabimukira bo mu Bwongereza ngo uko itangazamakuru ngo ryakoreshejwe mu binyoma ku Rwanda iyi nkuru turayisesengura kuko harimo ibintu byinshi bifutamye by'ibinyoma aho u Rwanda rubeshyira itangazamakuru ngo niryo byatumye iriya mishinga yabo yo kujya kuzana abimukira camu u Rwanda wakagira ngo barubeshyira ibyo rudakora amfite n'ikibazo kiri turareba rero niba koko itangazamakuru ari ryo ryangiza isura y'u Rwanda cyangwa se niba ari ibyo uburebutizi bwa Kagame bwagiye bukora mu myaka myinshi cyane
bukarenga bukarenga umurongo utukura bagakora ibyo bishakiye none ibyo bakoze mu bihe byashize akaba ari byo bitangiye kubagaruka bagatangira kubeshyera itangazamakuru ngo niryo ribononera isura mu nyungu ya kabiri turareba nyungu ya kabiri turareba ikibazo cy'amatora hari amakuru twabonye abaturage ba abakunzi ba radio itabuka bari mu Rwanda baraduha amakuru yuko amatora na pardon ama ibarura ntagara amatora ibarura yatangiye ku itariki ya 16 z'uko 8 muziko w'ungu barimo kubarura abaturage ngira kuva ku itariki ya 16 kugeza ku itariki ya 30 hari amabarura rusange yo kubarura abaturage ariko hari abakunzi ba radio itabuka batwandikiye yuko muri ari amabarura ari gukorwa ubu ngubu hari ibyo leta iri guhisha bakavuga bati ibintu batubaza ibintu babaza nta data zirimo nta nicyo bizabafasha kuko hari ibintu ari ibintu bari gukwepa ngo ibintu bijyanye na n'ubukene n'imibereho mibi y'abaturage ntabwo ibyo nicyo nago babibaza baribariza ibindi baravuga ngo hari ibibazo bari gukwepa muri riya barura batigeze babazana indi ngingo turi buganire ni ikibazo aho bavuga ko ngo abaturage bo mu Rwanda bafite ubushobozi buke cyane ububasha buguzi buto cyane ku buryo ngo batabasha kwigondera gaze n'umuriro kugira ngo babitekeshe none gahunda u Rwanda rwari rufite yuko wenda muri 2020 muri ya vizio yabo ubundi mbibutse ko muri vizio 2020 bavuga ko mu Rwanda abaturage 50% gusa aribo bazasigara batekesha inkwi n'amakara none baratubwira ko ngo kubera ububasha bw'uguzi nta batoye nta mafaranga bafite ntabwo bashobora kwigondera gaze ntibashobora kwigondera amashanyarazi none ngo 80% baracyatekesha inkwi n'amakara ariko n'uwo mubare ni muto cyane ndabereka yuko n'uwo mubare bari kuvuga ni muto cyane nitujya mu mibare ya leta ubwayo murabona ko ahubwo 93% by'abanyarwanda bagitekesha amakara n'inkwi bituruka ku biti bisobanuye iki rero bisobanuye ko mbega uko umubare w'abantu batekesha inkwi kugeza uyu munota inkwi n'amakara urangana n'uwo tubona muri vizio 2022 w'abantu batekesha inkwi n'amakara mu 2000 hashize imyaka 2022 ariko kandi iki kibazo turakigarukaho kubera ko nta ubasha buguzi bw'abaturage leta yarabwishe kandi ibyo bakora byose bya biringo bya Made in Rwanda n'indi byose bagamije gukora byinshi ntabwo bica mu biranga kubera ko abaturage nta bubasha buguzi bafite dukunda kubivuga cyane ingingo turayigarukaho ku mwanya wa gatatu indi ngingo turi buganireho turareba ahantu abantu bari bita ngo na diaspora cyangwa se impunzi twe ntabwo tuvuga diaspora tuvuga abantu bahunze u Rwanda abantu baba hanze y'u Rwanda b'impunzi hari amazina menshi bakunda kubita Kagame na Bakabarebe n'abari abantu muri CNRG cyangwa se muri ibuka sinzi ukuntu bakunda kubita amazina menshi cyane atandukanye murayazi ariko hari inkuru itangaje nuko bavuze bati mu myaka 6 abo bantu muzuko Kagame yabita aravuga ngo bagiye bahunze ubusa ngo bagiye gukora ubusa niko abyita ngo bagiye kwangara bagiye gukora ubusa undi ati tuzabahigisha uruhindu tubatesha umutwe tu abo bantu ngo binjije mu myaka 6 ishize binjije miliyari y'amadolari kuko baravuga bati binjije miliyari 1000 mu Rwanda bohereje mu Rwanda miliyari 1,100,000 z'amafaranga y'u Rwanda abo bantu birwa bita amazina yose murabona ko babafitiye akamaro nubwo babanga bakaba babahiga bakaba babica ibintu byose babakorera ariko murabona ko bafasha u Rwanda bafitiye ubukungu bw'u Rwanda akamaro gakomeye kandi mwibuke ko Kagame avuga ngo abantu bagenda babeshya ko ngo bahunze ngo baratotezwa ngo bahunze ubusa ngo bagiye kwangara ngo n'inkora donka abo bantu twarabwiye twamuteze iminsi turambwiye ati mwihorere ejo bundi bazaba baduha amaraporo batwereka yuko abo bantu avuga ngo bagiye kwangara ngo bagiye gukora ubusa bahunze ubusa bagenda babeshyira u Rwanda ko ngo rwica abantu n'iki byose abandi bavuga ngo tuzabahiga tubatesha umutwe undi Kabarebe ati mbabajwe nuko abo bantu
bagiye bahunza Rwanda bari hanze batera imbere n'abana babo bagatera imbere yarabivuze mwabyumvise abo bantu murabona ko bafitiye iyo bagiye mu mibare basanga rwose bafitiye ubukungu bw'u Rwanda kamaro tukibaza impamvu batuka kandi barangiza basanga bakajya kubategera ibiganza nicyo kibazo hanga tubaza uyu munsi n'igihe turi bwanireho mu tuntu n'utundi turareba ikibazo cy'amavunja mu Rwanda turebe ikibazo cyo muri Rusizi abaturage ngo babone ibyo guteka bakabura inkwi none turebe n'ikibazo cya Karara Kamanzi aho yatubeshye ko ngo gome izindi za miliyoni 700 z'amadolari ariko bakaba baratangaje ko yinjije miliyoni 17 z'amadolari ahangaha ni mu tuntu n'utundi reka ndebe tujye ku nyungu yacu ya mbere mu nyungu yacu ya mbere turaganira ku kibazo cya kiriya nkuru nababwiye n'abasomyi mu kanya inkuru yo muri yo mu gihe komu kandebe n'itariki ntaza kubabeshya itariki ya 22 z'ukwa 8 2022 ngo n'ejo hashize iyo nkuru nyine ivuga ngo yoherezwa rya bimukira bo mu Rwanda ngo yoherezwa rya bimukira bo mu Bwongereza uko itangazamakuru ryakoreshejwe mu binyoma ku Rwanda ngo nukuvuga ngo ibintu uriya mushinga wa Ria Deal cyangwa se uriya mushinga ari amasezerano bari baragiranye n'Ubwongereza ntiyaciyemo bako nubwo ko icyaha baragishyira ku itangazamakuru ryaharabitse u Rwanda ruka itangazamakuru rikica isura ry'u Rwanda ariko mu by'ukuri isura ry'u Rwanda ntago ari itangazamakuru ryica isura ry'u Rwanda u Rwanda iriya ngoma ya Kagame niyo yagiye ikora mabi none mabi bakoze mu bihe byashize arimo kubagaruka nta itangazamakuru nta baravuga ngo ahari umwotsi bahari n'umuriro kandi nta kaburi mvano ntabwo ibyo bavuga ntago ari ibintu bahimba kubera ko tugiye kureba mu kanya ntabwo ari hazari ko ibintu abantu bose babihuriraho bakemeza ko u Rwanda ruhonyura uburenganzira bwa muntu rwica abantu bakaburirwa irengero bakakoresha ibintu byinshi cyane babihuriraho rero ntabwo ari hazari ntabwo ari itangazamakuru rivuga ibiriho ntabyo bahimba kiriyo cya mbere cya kabiri bicabera mu kanya ngibyo inimo ikintu gikomeye na nabonyemo iyo muri iyo nkuru cyerekana ko wenda abayanditse badasesengura neza naho bavuga ngo uko itangazamakuru ngo ryakoreshejwe nande abantu barikoresheje rero bavuga ahangaha ngo ni bande ngo ni abantu ngo baronda ngo ironda ruhu ngo mu Bwongereza ngo nyamara ngo bahagamijwe guca ngo baheza nguni ngo baheza nguni ngo babaswe nironda ruhu mu Bwongereza ngo bahisemo inzira yo gukwiza ikinyoma nyuma y'ikindi ku Rwanda mu byumeneza ngo abaheza nguni babaswe nironda ruhu ngo niba aba extremiste baba racist mu byumeneza kandi aba mu kumugabane wa Amerika no mu Burayi muzi neza ko aba bantu baba racist banga abanyamahanga mbabadire abantu barasize banga abanyamahanga barimo kuvuga ngo nabantu ngo babaswe nironda ruhu ngo nigiye ko mucyandika kuriya ntabwo aribo bashoboraga gutambamira yuko ubwongereza bwohereza abimukira mu Rwanda kuko ni abantu ubundi banga abanyamahanga banga impunzi banga aba etranje urumva rero kubera ko mu Rwanda ari ahantu habi cyane ahantu hose wajyana abanyamahanga niyo wagenda ukavuga ngo abo bantu igihe ko mucyandika ngo nibo babangamiye uriya mushinga ngo bashyira ngo bajya mu itangazamakuru ngo ritangira guharabika ku Rwanda abantu bavuge ngo naba ngo naba ngo abantu ngo baba ngo babaswe nironda ruhu baba extremiste baba heza nguni niyo wavuga ngo ndafata bimukira abanyamahanga nta nubwo arabimukira gusa n'abanyamahanga bahasanzwe bafite ibyangombwa bafite nationalite bakora ukavuga uti ndabafata mburiza ubwato nyine mbajugunye mu nyanja abo bantu banga abanyamahanga cyane tero makwiye bagukomera amashyi bagutiza umurindi kugira ngo bikore abanyamahanga bamareho ntabwo rero aribo bashobora kubangamira icyo gikorwa cyo gufata izo mpunzi kuko barazanga cyane ngo uzivane mu Bwongereza uzibakize ujye kuziroha iyo ngiye mu Rwanda mu muriro w'iteka ntabwo ibi ngibyo rwose ntabwo babyanga aho urumva ko umuntu wanditse inkuru nta nubwo azi bariya abantu bita ngo na basuka indirondo ruhu cyangwa se
babaheza nguni oya ntaga ari bo bashobora kubikora cyo kintu barabesha cyane ubumva rero n'abantu umuntu utazi ibintu yandika ibyo ari byo bari n'abantu banga abanyamahanga cyane banga impunzi ku buryo atari bo babangamira uriya mushinga uku ukwirukana impunzi bazivana mu Bwongereza cyangwa se bari mukira babirukana bavana mu Bwongereza bajyana mu Rwanda ahubwo bo byabashimisha cyane bakabitera n'inkunga bakagira bate kandi ntekereza ko aho ngabo na Johnson nabikora ari we yashaka gushimisha kugira ngo wenda bazamuha amajwi kubera zindi skandale ijya akora urumva ko ahangaha ni ukwibeshya cyane ahangaha ni cyo kintu cya mbere nabonye kidafututse muri iriya nkuru ikindi umuntu yavuga nuko baravuga bati ngo Leta y'u Rwanda iratakira umuhisi n'umugenzi ivuga ko itangazamakuru ngo ryayononeye isura kwa kuri bituba ngo Rwanda rutubahiriza uburenganzira bwa muntu ubwo ni inkuru na ubundi ndabyandika biri mu gihe komu ngo itangazamakuru ryica isura y'u Rwanda ngo ryishe isura y'u Rwanda muri kira kibazo cy'abimukira ribeshye ko ngo mu Rwanda ngo ntirwubahiriza uburenganzira bwa muntu ngo runiga ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo ngo ntirworohera abatavuga rumwe n'ubutegetsi n'ibindi n'ibindi mu gihe ko muri ya nkuna bavuga noneho rero ahangaho umuntu akibaza ati ngo niki cyatumye nyine uriya muhishinga uburizwamo none se ahangaha hari ikibazo umuntu yabaza bari abantu banditse inkuru ko bavuga ko ngo itangazamakuru ryo ryatumye uriya mushinga upfa wo kuzana abo imukira bavanye mu Bwongereza kubera ko ngo bari mu itangazamakuru iyo ni ibinyamakuru bita ngo The Times ngire ngo BBC na The Guardian nibyo bavuga ngo byaharabitse mu Rwanda ngo bituma isura yarwo yononekara noneho bituma uriya mushinga upfa ko urukiko rwa rw'Iburayi ruregera uburenganzira bwa muntu rwafashe icyemezo cyo guhagarika bari abimukira barindwi bari basigaye muzi ko ngo au départ bigitangira guhari abimukira bageze kuri 30 bagomba kujyana mu Rwanda abavuka babo bagenda bakora barega bakora za rukuru bagenda bashiramo hasigara barindwi nabo barindwi bari bagiye kugenda bitambamirwa na n'icyemezo cy'urukiko rw'Iburayi rurengera uburenganzira bwa muntu uyu muntu wanditse inkuru yabashaka kutubwira yuko biriya binyamakuru bavuga ko bibabeshyira ngo bivuge impuha kwa ruriya rukiko rwa rw'Iburayi rurengera uburenganzira bwa muntu bwafashe icyemezo nta kintu bushingiyeho donc hari impuha zinyura muri ibi binyamakuru batubwira ko donc hari ibinyamakuru byemfriwanshije ruriya rukiko niba se ibinyamakuru bibeshya ruriya rukiko batubwira ko ruriya rukiko noneho rwafashe icyemezo cyo guhagarika bari abimukira ngo batajyanwa mu Rwanda bahereye ku mpuha ahangaho ni ikibazo gikomeye ikindi muri mu kwezi kwa kabiri muri 2021 umwaka ushize mu kwezi kwa kabiri mu Gashyantare muri kaka i Geneve habereye inama y'umuryango w'abibumbye ku byerekeye uburenganzira bwa muntu muzi ko ibihugu 99 byo ku isi byahaye u Rwanda umukoro ngo nugende ibintu byinshi birenga ijana byo kujya gukosora mu byerekeye uburenganzira bwa muntu bavuga ko ibyo bari babahaye muri 2015 batigeze babikosora none babahaye ibindi birenga ijana bati mugende mubikosore none wasobanura ko The Guardian ibyo binyamakuru bavuga ngo nibyo biharabi ku Rwanda nibyo byagiye urumva ko icyo cyemezo cy'ibihugu 99 byo muroni byahaye u Rwanda umukuru kujya mu byereke uburenganzira bwa muntu umukuru kujya gukosora ibintu mu Rwanda kubera ko u Rwanda rwabaye ruharwa ndetse hari n'abavuze bati mu Rwanda rwabaye champion mu byerekeye gukonyura uburenganzira bwa muntu muri ibyo bihe Geneve u Rwanda rwafataga nk'aho ari champion mu guhonyura uburenganzira bwa muntu ibihugu 99 byose bigahaguruka bigaha u Rwanda umukuru wo kujya ibintu bigomba gukosorwa mu Rwanda ku byerekeye uburenganzira bwa muntu none se batubwira ko ibi binyamakuru The Times na BBC na The Guardian ari byo byatumye umuryango w'abibumbye nawe uha iriya mikoro ku Rwanda ibi byemezo byawo ni byatewe na biriya binyamakuru ahubwo baratubeshya ikindi murabona ko na Blinken yavuye mu Rwanda byaramuhagurukije Blinken biramuhagurutsa ibyerekeye uburenganzira raporo za Amerika ku byerekeye uburenganzira bwa muntu mu Rwanda nazo ziteye ubwoba murazizi ziteye ubwoba nazo ni Blinken ahaguruka Amerika agafata indege agiye mu Rwanda yavuze icyamujyanye akijyayo yavuze ikimujyanye uburenganzira bwa muntu nabwo bwari burimo anavayo yavugaga ko yaganira na Kagame ibyerekeye uburenganzira bwa muntu none niba basho kutubwira yuko
Blinken ari ibinyamakuru byamwimfiriwanjije kugira ngo ajye mu Rwanda kuvugana na Kagame ibyerekeye uburenganzira bwa muntu mu Rwanda. Nuko ni ikintu gikomeye kugira ngo umutegetsi nkuriye nimero ya gatatu muri Leta Zunze Ubumwe ahaguruka afata indege ajye mu Rwanda kugana na Kagame ibyerekeye uburenganzira bwa muntu. Urabona ONU, Amerika, ibyo bihugu byose biravuga n'urukiko rw'Uburayi n'urukiko rw'Uburayi rurengera uburenganzira bwa muntu, byose bihuriza hamwe ko mu Rwanda bahonyura uburenganzira bwa muntu. Ikindi nanone kinakomeye na ahantu Kagame yavuga ngo u Rwanda ruvuga ngo muri iyi nkuru bavuga ngo Johnson ngo yari yashimye u Rwanda ko nta kibazo gihari ngo rushobora kwakira bimukira. Ariko mwibuke ko muri Gashyantare muri 2001 aho ngaho Geneve nababwiraga muri ya nama y'umuryango w'ibihumbi byerekeye uburenganzira bwa muntu, Ubwongereza bwanenze bikomeye u Rwanda mu byerekeye uburenganzira bwa muntu, kuko baravuze ngo ni Ubwongereza buravuga ngo ni extrajudicial killings, death in custody, unforced disappearances and torture. Dongo kwica abantu babahoye ubusa, abantu bagapfira mu minyururu, abantu bakaburirwa irengero no n'icyorwozo. Ibyo ni ibintu Ubwongereza bwaregaga u Rwanda muri mu kwezi kwa kabiri 2021. None baratubwira ngo Boris Johnson ngo yashimye ko u Rwanda aho yitangaza. Abantu bose bakwibaza ni gute Ubwongereza bwagiye gusinyana n'u Rwanda bushaka kohereza abimukira mu Rwanda mu gihugu banenze kariya kageni, igihugu bazi neza yuko kica abantu kibaho ubusa, abantu bagapfira mu magereza, abantu bakaburirwa irengero, ubundi bakorerwa iyicarubozo. Nibo kandi ibi bintu baregaga u Rwanda muri 2021 i Geneve muri nama y'umuryango w'abibumbye ireba nyine byerekeye uburenganzira bwa muntu. Ntabwo byize biracyariho, ntabwo byize birangira, nta nubwo bigeze bavuga bati bati ngo batangaza ibindi bintu bavuga ko u Rwanda no rwikosoye bati byararanye. No, biracyaragitwe kubera ko u Rwanda rwigeze rubihindura, nta nubwo Ubwongereza rwigeze rutangaza rubinyomoza ngo ruvuge ruti cyangwa se rwisubiraho ruvuge ruti u Rwanda twari rubeshye cyangwa se ibintu barabikosoye. No, ni kuriya bikimeze kuko bavugaga muri mu kwezi kwa kabiri 2021. Aha rero baratubwira bati ngo Johnson yaje Kigali biranye nabisomye, yavuga ngo ngwiyo bari abantu ngo babangamiye ko abimukira aborezwa mu Rwanda, ngwiyo nabo baza mu Rwanda nkawe ngo bari kwisubiraho, ngo bari guhindura mbega ibitekerezo byabo bakareka bimukira bakaza, ngo ntabwo barugumya kunenga uriya mushinga, ngo iyo nabo baza mu Rwanda kuko Boris Johnson yahaje. Nicyo yababwiraga. None aho umuntu akamubaza ati none siko wowe wanenze u Rwanda biriya bintu byose, kuvuga ngo u Rwanda rwicira abantu busa, abantu bagapfira mu magereza, abantu n'Ubwongereza bwabikoze, ngo abantu bakaburirwa irengero, abantu Rwanda rukaburirwa, abantu mu Rwanda bakaburirwa irengero, ubundi bagakora iyicarubozo, wowe kutigeze ubisubira, kuki Ubwongereza bwabikoze, kuki bwo butigeze bwisubiraho ngo buvuge ko wenda bwabeshyira u Rwanda mbere yo kujya kohereza abantu. Ahangaha ni ikibazo gikomeye, wumva rero ko ahangaha barirengagiza ko ntabwo ntibabasha gusobanura ko biriya binyamakuru bibeshyira u Rwanda. Ntabwo ibinyamakuru ari byo byatumye uburiya rukiko rw'Iburayi rurengera uburenganzira bwa muntu bufata icyemezo cyo kubuza ko abantu aba impunzi zoherezwa mu Rwanda cyangwa se abimukira boherezwa mu Rwanda, kubera ko u Rwanda ngo rudafite standards z'uburenganzira bwa muntu, tubahiriza uburenganzira bwa muntu. Icyo nicyo cya mbere. Ntabwo biriya binyamakuru bitatu barimo kuvuga ngo The Guardian na BBC na The Times, ntabwo ari byatumye Blinken ava muri Amerika ajya mu Rwanda kubera ikibazo cy'uburenganzira bwa muntu. Ntabwo biriya binyamakuru byatumye unifata biriya byemezo, biriya bihugu byose byo ku isi, biriya bihugu byinshi byo muri ONU bigeze hafi ku ijana bifatira u Rwanda ibyemezo byo biha u Rwanda umukoro w'ibintu bigomba gukosorwa mu byerekeye uburenganzira bw'abantu mu Rwanda. Urumva ariko ibyo kunenga birahari, u Rwanda rwarabikoze, ahubwo birimo kugenda bibagaruka, ahubwo bakajya kubeshyira itangazamakuru. Itangazamakuru ntaho rihuriye na n'ibiri kuba mu Rwanda, ahubwo ni ingaruka z'ibyo bakoze zirimo kugenda zigaragaza. Kandi ntabwo bashobora kutwemeza ko iriya tangazamakuru ariyo ryatumye Amerika ihaguruka, ONU igahaguruka, inkiko zigahaguruka zikemeza ko mu Rwanda nta burenganzira bwa muntu buhari. Urumva ko ahangaha rero ni ikinyoma gikomeye. Ikindi umuntu yavuga ni naho bavuga ngo muri iriya nkuru bavuga ngo
ngo Rwanda barubeshye yuko ngo rutoteza ngo abaryamana bahuje ibitsina ngo kandi mwumve iyo rezonuma iyo ukuntu babisobanura ngo kandi ngo muri constitution y'u Rwanda ngo hari ikintu cyanditse ngo ivangura eryo ryo ryose rabujijwe mwumve icyo kintu none se cyanditse muri constitution y'u Rwanda rabikurikiza ko mu Rwanda bavuga ati umuntu ashobora kujya mu cyaka shaka mu Rwanda biremewe umuntu wese ashobora kwiyamamaza kuba perezida wa Repubulika ababigerageza ntituzi uko babagira ko bavuga bati umuntu ashobora gutanga ibitekerezo bye uko abishaka mu Rwanda ntimuzi iminyurura abagerageza gutanga ibitekerezo byabo abandi babishe babahati n'abandi n'abakizo bigo bose ntibabishe donko umva ko ibyanditse muri constitution ntaho bihuriye n'ibikorerwa mu Rwanda nizo biza kubeshya abantu ngo ntago ivangura rishoboka mu Rwanda ngo kubera ko ngo muri constitution handitseho ko ngo ivangura iryo ryose rabujijwe nonese ko ivangura ko batubwira ko muri constitution handitswe ko ngo ivangura iryo ryose ribujijwe abanyarwanda ndongo nta vangura rishoboka mu Rwanda kubera ko muri constitution ibibuza iteko nshinga ribibuza nonese mu Rwanda abantu bose bemerewe kwibuka niba nta vangura rihari bamwe ntibemerewe kwibuka abandi bakaba batabyemerewe none warangiza ukatubwira ngo mu Rwanda ngo constitution ngo iteko nshinga ngo ryanditse neza ngo nta ivangura ntirishoboka mu Rwanda ngo kubera ko ngo iteko nshinga rivuga ko ngo ivangura iryo ryose ryabujijwe none kuki bamwe bibuka abandi mukababuza kwibuka se urumva ari ukaza kutubeshya ngo none bumva ntarigwe mabaza nyangaha ngo bo none ko tukomereza iki ni ikintu bavuga ngo bababeshyira ko iryo tangazamakuru ryabeshyiye mu Rwanda ko ngo abimukira ngo mu Rwanda ushaka gucuruza abimukira cy'amafaranga se Kagame ntiyanaheruze kuvuga ati umpaye amafaranga ati mpaye amafaranga uyamereze mu ntoki ubu nawe ugira icyo usaba ngi gukorera urumva duhererekanye ibyo nshaka mpaye amafaranga gusa ubundi umbwire ibyo ushaka ngukora mbigukorera urumva cy'amafaranga muri Israel bajyaga kuvuza n'ara amafaranga bagura nk'uguri ihene impunzi imwe $5,000 by'amadolari urumva naho ari $120,000 nakunga $120,000 z'amapawundi ku mwaka kuzana impunzi hari naho banditse bavuga bati ari amafaranga ni menshi cyane ari amapawundi bazaduha kubera ziriya mpunzi zizaza mu Rwanda ni menshi cyane aruta amafaranga dukura muri munariya manama abera mu Rwanda urumva ko ni ibintu babaraga byo kwinjiza amafaranga muri bije urumva cyangwa se gushaka kuziba ibyuho bya muri kesi ya leta na amafaranga menshi muyazane urumva ikindi rero bavugaga nuko ngo ntibarambirije ku mpunzi nyine ndumva ari Kagame bavuze ngo ntabwo ngo nukwera ko tutarambirije ku mpunzi ngo ibyo rwose ngo ntabwo ngo bazishaka ngo bazijyane ngo nakazi kabo ariko rero ahangaha ntabwo ari byo kuvuga ngo ntibarambirije ku mpunzi ni ukutubeshya kubera ko hari argument bakunda kugarura baravuga ngo twagiranye amasezerano n'Ubwongereza yo kuba zatwohereza impunzi bakaduha amafaranga runaka ntabwo ari kubona noneho bavuga ati guverinoma yose izasimbura ya Johnson iyo ariyo yose igomba kutwoherereza izo mpunzi basa nkaho bibutse cyangwa se barekarama bibutse ko hari amasezerano guverinoma y'u Rwanda yagiranye n'iy'Ubwongereza kandi guverinoma yose izasimbura ya Johnson n'undi wese uzaza yose n'amasezerano yagiranye hagati ya guverinoma ebyiri n'undi wese uzaza agasimbura Johnson n'uzamusimbura ayo masezerano bagomba kuyubahiriza wumva uko u Rwanda rutekereza n'amasezerano yagiranye na guverinoma zombi iyo kutwohereza abimukira bagomba guhita bagomba kuba kutwohereje uwari wese uzaza agomba kuyatwohereza ni ukuhora babibutsa ati amasezerano arahararanditse twarasinye mutwohereza abimukira none uko ibibazo atari ko muvuga ko nta nyungu zihari kandi iyo amaze kubwira ati winyuhagira uyabwira uti nta mbyiro mfite mwabyihurije nabyure mukareka bimukira bakaguma iyo ngiyo bari munavuga ku Rwanda ruvuga ko ngo ari ugutura umutwaro w'Ubwongereza no kujya kwikorera umutwaro w'Abongereza gukunda kubivuga ngaha none uravunikira iki niba uzi ko icyo kintu kizakuvuna wakiyore niba nta nyungu wumva ugifitemo kuki ugomba kwinsista ngo nimubanyohereze twajyanye amasezerano arahari ugahora wibutse ayo masezerano urumva ko ahangaha ni barabeshya ngo nta nyungu bafitemo ariko kandi bahora bibutsa ubona ko ari guverinoma yose izaza bazajya bahora ibutsa ko hari amasezerano bagiye mutwohereza abo bantu mbatwohereza kubera ko bafitemo inyungu y'amafaranga birumvikana ikindi umuntu yavuga ngo reka nzi ndebe ikindi hano umuntu yavuga nuko ngo hari ikintu bavuga bati ntawe ndi umucamanza ariko bavuga ko ngo ntawe nize umucamanza ariko niba iyo umuntu akubeshyeye mu buryo buri flagrant bigatuma wenda
agutesha bikugiraho ingaruka mu kungu cyangwa se mu isura ryawe ubundi ujya kumurega niba nyarabyita diformation ari ngire ngo ndumuje kumurega niba bireye binyamakuru koko hari ibintu byabeshye urwanda bakavuga ati wenda mwishe se ndashonga mwisha wenda mwica karegeya mwita nabandi batavuga rumwe na leta abandi murabashimuta bakawumva babeshyera koko none bikaba byabagize ingaruka kuki batajya kubareka urwanda rufite abantu bajurita abantu baruburanira abanyamategeko baruburanira niba ibyo binyamakuru byarababeshyeye bikaba byatumye iyo deal bagiranye n'ubwongereza ipfa bakabihomberamo kuki batafata abanyamakuru abanyamategeko babo ngo bajye kurega ibyo binyamakuru kubibaho duhora tubona abantu barega ibinyamakuru iyo byakubeshyeye ngo ibyo binyamakuru bajye kubirega bavuga bati mwaratubeshyeye mwatwanditseho inkuru itari yo muratubeshyera kandi byatugizeho ingaruka bituma business yacu ipfa yo kwizana nabimukira irapfa ndeka tubajyane mu nkiko none bo baryoze ibyo mwavuze naduhe indishyi z'akababaro kuki ibintu batabikora ngo bagende barega ibyo binyamakuru urumva niba koko bibabeshyera urumva ariko ahangaha babigiza nkana ibyo binyamakuru biba bivuga ni ibintu biriho bivugwa na Amerika bivugwa n'umuryango w'abibumbye n'ubwongereza bibira bivugwa bivuga n'inkiko zirabivuga urumva ni kizi bose gusa kandi baravuga ngo nta kaburi imbano ibyo bavuga ku Rwanda ntabwo ari ibintu biba byitura hasi bivuye mu ijuru ngo byiture hasi komsa ni ibintu biba biriho ahubwo nkuko nabibabwiye nuko bagiye bakora ibintu bumva ari ibintu by'imikino buravuga ngo umanika gato wicaye wajya kukamanura ugahagarara numva ariko bavuga mu Rwanda hari urumva donc bagiye bakora ibintu bica abantu bashimuta abandi bagira bate baza bakaniga abantu bakabica abandi bakaba ibyo bashaka byose urumva ari ibintu bakanabyigamba bakagira bate none bitangiye kubagiraho ingaruka bone bari kubeshya itangazamakuru rigize none se bisubiza inyuma ibyo mwakoze ntashaka kubisubiza inyuma byararangiye kandi bizwi n'abantu bose donc ni angaha itangazamakuru rwose bararebeshyera ni n'amafuti yabo ariko kugenda bagaruka reka tujye ku ngingo yacu ya kabiri ingingo yacu ya kabiri turareba akabazo k'abantu ngo bakora ibarura ibarura riri kubera mu Rwanda ubundi yinategeza ko ryabarura rizazana ibintu byinshi cyane bazatekinika ibintu byinshi cyane bakabitekinika bakazakatwereka ku Rwanda rwateye imbere abantu abakene ari bakeya abantu binjiza amafaranga menshi abantu ibintu byinshi cyane abantu batuye neza abantu barya kenshi benshi majority barya gatatu ku munsi cyangwa kane wenda ari byo bintu bagiye kudoda muri ariya mabarura bakabikora ariko abantu batwandikiye nka donc inshuti za radio itahogaza yize twandikiye twereza amakuru baratubwira ko ahubwo ibyo bintu bireba imibereho y'abaturage bireba ubukungu bw'abaturage uko byifashe ubuzima bwabo bwa buri munsi ngo babigendera kuri pe ngo babigendera kuri ngo barabikwepye niko batubwira hari uwatwandikiye aratubwira ati njyewe nari ntegereje yuko bambaza inshuro nibura umuryango wanyu urya gatatu ku munsi ati turya rimwe ku munsi ubukene bwaraduteye hari nubwo umunsi ushira wose tutariye ati nari ntegereje kumara ayo mabarura nibura baza bakambaza bati murya kangahe ku munsi ati ntabwo babigizeho bimbaza ati ahubwo baraje barambaza ngo mbese ngo mubasha guhangana n'ibiciro biri ku masoko ngo nicyo kibazo bambajije ati iki kibazo ntabwo aricyo nari ntegereje wambaza winjiza amafaranga ngahe ubukungu bwawe bumeze bute winjiza amafaranga ngahe eske abana bawe basha kujya kwiga basha kubagurira kubarihira minerivari urabibasha bigenda bite umurya kangahe ku munsi ibintu nk'ibyo ngibyo kwa biri detaye ngo yashaka ibintu biri detaye nkuko mu mabarura ya kera babikoraga ngo yazaga ngo ari detaye cyane ku buryo wabonagamo information nyinshi ndetse umuntu yavuze ati ngo ni umuntu ujijutse nawe ngo wakoze mu mabarura ya kera yavuze ati aya mabarura ibintu bazayavanamo nta kintu ngo bizafasha umuntu ukora planification ati kubera ko nta detaye zirimo ati ntibikozwe nabi ati ibintu bireba umuturage ubuzima bwa buri munsi ingorane afite n'iki byose ntabwo bigize babibaza ati basana nawo babikwepye ubwo urumva rero n'aya makuru umuntu yatwoherereje atubwira ko rwose ngo ibarura ritameze neza ibi bibazo bikomeye abaturage bari bakeneye bakeka ko bazababaza ati bigize babibaza ariko akaba ari ukwenda badashaka ko ibyo bibazo yenda bazi ko rezultat zaba mbi cyane
nubasha nko kubimanipira bakabindi uko bishaka ariko wende ngo babikwepye bazi impamvu babikwepye banze kubijyamo ibyo bibazo birebye birebana n'ubukene bw'abaturage n'ubuzima bwabo bwa buri munsi uko babayeho ngo ntago yigeze babibaza bo reka tujye ku ingingo yacu yindi ariko iki kibazo rero cy'amabarura tuzagumya tugikurikirane nitubona andi makuru andi makuru asurutse ku bandi bakunze baradiyo itahuka atubwira iby'amabarura uko yagenze niba hari n'amanyanga arimo n'iki byose ubwo niba yatugezaho tuzongera natwe tuyabagezeho indi nkuru umuntu yavuga ni ikindi nkuru twaganiraho niyo mu gihe ko mu kitariki ya 2022 aho bavuga ko ngo abaturage ngo bafite ubushobozi buke noneho ngo ubwo bushobozi buke bw'abaturage ubwo ni ububasha buguzi buri hasi cyane ngo ruri buri mu bikomeje gutiza umurindi donko gucana inkwi n'amakara byo mu Rwanda donko kubiza gutiza umurindi gucana amakara n'inkwi mu Rwanda kuko nari nababwiye pardon muri vision 2022 u Rwanda rwateganyaga ko muri 2020 ngo 50% gusa by'abaturage ariho bazaba bacana inkwi gusa inkwi cyangwa amakara ibintu bituruka kubitikwa donc ngo abandi bose bende bazabakoresha gaze abandi bakoresha amashanyarazi abandi bakoresha biogaze ibintu nk'ibyo ngibyo noneho ubu turi muri 2022 imibare yo kwiteye rero u Rwanda rukubeshya ngo 80% ngo ubu bakoresha ngo nibo bakoresha inkwi n'amakara ariko ntabwo ari byo kubera ko hari indi nkuru yasohotse mu gihe komu itariki ndumva ni itariki yihira nkuru yasohotse mu gihe komu ivuga ko itanga detaye iyo nkuru yavugaga ko ngo abantu mu Rwanda abacanisha abacana bakoresheje amashanyarazi kumva turi mu kibazo cy'abantu bacana inkwi n'amakara bagombye kuba baragabanutse ahubwo noneho bakabasigaye bakoresha gaze n'amashanyarazi na za biogaze ariko iyi nkuru yo mu gihe ko bikavuga ko ubushobozi bwabo cyangwa se ubasha buguzi bwabo buri hasi cyane budatuma bava ku nkwi n'amakara ahubwo ngo bajye gucana gaze n'amashanyarazi n'iki byose na biogaze kuko ntabwo babasha kubigura angaha ni ikibazo kiri ikibazo nuko bari kutubwira ngo mu 80 ubungubu ngo 80% nibo basigaye ku nkwi n'amakara kandi ntabwo ntagari byo nkuko nambi babwira ni inkuru yasohotse mu gihe komu itariki ntabwo gifite angaha ariko tukize kwiganiraho noneho iyo nkuru yenda ndimo ishaka nyibabwire iyo nkuru yavugaga ko abaturage mu Rwanda bacanisha amashanyarazi ari 0.21% abakoresha gazi akaba ari 5.65% abakoresha biogazi akaba ari 1% byumve neza abo bose wabateranya donc 0.21 na 5.65% guteranya 1% ubona hafi 7% urumva ko abandi bose abo ngabo mbaze kuvuga 7% nibo badatekesha amakara n'inkwi ni ukuvuga ngo abandi bose 93% batekesha amakara n'inkwi byumvikane neza urumva rero ko anga baratubeshya baravuga ngo 79% nibo batekesha inkwi kandi ari 93% urumva ngaha ni imibare bashaka gutekinika ariko igitangaza nuko uyu mubare uwugereranyije n'abantu batekeshaga inkwi 90 nako muri mu 2000 kuko byanditse mu gihe muri vision 2022 kuko iyo winjiye muri vision 2022 bakwereka umubare w'abantu batekeshaga inkwi muri mu 2000 ubona ko bari 94 none ubu ngubu turi 2022 dufite 93 ubona ko imibare irangana adunga abatekeshaga inkwi n'amakara uko banganaga 94 n'ubu ngubu niko bakingana 93 na 94 nibanga umba nta cyahindutse urebye umba kangaha rero ni ikibazo gikomeye rero iki kibazo cyo kuvuga ngo abaturage nta ubasha buguzi bafite bwatuma bagura gaze n'amashanyarazi yo guteka bigatuma bagumya gutekesha inkwi n'amakara byanyiza ibidukikije birumvikana ubwo ni ikibazo cy'ibidukikije donc bakaba bataragize kuri vision yaba bataragizeho antete ni ikibazo twakunze kuvuga cy'ubasha bumuzi muri rusange kuko ntabwo ari ikibazo kireba gaze n'amashanyarazi gusa ananira abaturage kuyagura hari ikibazo cy'ubasha bumuzi muri rusange bw'abaturage
kubera ko nkuko twabonye kubivuga FPR ishimishwa cyane no kwambura abaturage ubasha buguzi gute irabasoresha cyane ikabaka imisanzu ubwoko bwose noneho na za amande n'ibiki byose tugasanga abaturage barabanyunyuza irabaka ikabaka imisoro myinshi cyane ryose ikabaka imisanzu cyane ryose ugasanga umuturage asigaye nta kintu kiri mu mufuka noneho ba izo ngana zabo bavuga ngo zaje zikora mu Rwanda bakuri ibintu bakaburubigura kubera ko barasoresha cyane bundi bavuga ngo imisoro myinshi ishu musoro barasoresha cyane baka imisanzu cyane ryose ugasanga umufuka w'umuturage nta kintu gisigayemo bega baramunyunyuje urugero umuntu yatanga ni nka bazanye telefone murabizi bazana telefone ariko ahangaha rero umuntu yabanza aka planification yabo umuntu akabanza kigaho hari ahantu muri 2018 mu byerekeye ngo imibereho y'ingo kigirana cyane siri cyatubwiraga ko ngo abantu 54% b'abanyarwanda bindiza amafaranga ari munsi ya 140 ku munsi byari 2025 ku mwaka na amafaranga make cyane rero kurikije kwenda kugura 200 cyangwa 250 umuntu kwa kugurijana agacupa ka fanta kagura 400 ubwo nuko uvuga ngo abantu 54% mu Rwanda bindiza amafaranga ari munsi ya amafaranga agura agacupa ka fanta urumva ko na amafaranga make cyane niba agacupa ka fanta kagura 400 ukabona abantu 54% by'abaturage binjiza amafaranga ari munsi ya 140 ku munsi na amafaranga make cyane none uko ibaza utari ko niba abantu binjiza amafaranga make kuri ya ibyo inganda zikora izo za made in Rwanda n'izo zose batumiza ngo zize kuri ibintu mu Rwanda bizagurwa nande ntabwo nta gitangaza rero kubona turi kuvuga ubasha buguzi twerekana ko atari ikibazo cya gaze gusa gaze n'amashanyarazi byananiye abaturage kubigura ahubwo nka zira telefone bazanye ngo zamara ngo marafone za Kagame na ki byose murabona ya marafone yaje igura telefone igura amafaranga ijana hagati ijana n'$120 y'amadolari telefone igura amadolari ijana cyangwa $120 y'amadolari ariko umuturage akaba yindiza wenda amafaranga amadolari ijana wenda ijana na cumi ku mwaka kandi telefone igura amafaranga ijana na cumi gusa urumva yayigura gute umva ahangaha ni ikibazo gikomeye bahise bashyiraho iki kugira ngo abaturage kubera ko abaturage bashobora kugura izo telefone bashyizeho cya kintu ngo Rwanda ngo connect Rwanda ya gahunda yo kuvuga ngo abantu bo muri la diaspora abakize inganda ibigo bya leta ngo bitange amafaranga kugira ngo bagurire ngo abaturage miliyoni 2 ngo abaturage ngo batishoboye miliyoni 2 ngo miliyoni 2 bazigure telefone zigezweho za smartphone kandi bazigure muri urwo Rwanda rwa Kagame mubyumve neza kuri urwo Rwanda barukoze wenda babeshya abantu ko ubukungu bw'u Rwanda rwihuta abaturage bazazigura ariko nta amafaranga bafite none bagiye kuzibagura aho mbiherukira imibare bavugaga ko bashakaga telefone kugura telefone miliyoni 2 zivuye mu mfashanyo z'abantu ngo bazidistribuye bazihaho abaturage bakeneye ariko hari hamaze kuboneka 2024 gusa kandi hakenewe telefone miliyoni 2 urumva ko angaha ni ikibazo ubwo urumva ko n'umushinga barakoze babeshya abantu ngo abaturage bafite ubasha buguzi ariko ntabwo bafite na mituweli ubona ko tubona abantu 25% babana no kugura mituweli kandi mituweli n'$3 mu mwaka ahangaha nacyo ni ikibazo umuntu yakwibaza ikindi umuntu yavuga ni hariya bavuga bati bubatse amazu ya leta na RSSB yubatse abaturage bakananirwa kugura akaburu yagura bagomba kwigabanaho 30% kugira ngo babashe kugura umba naho ni ikibazo cy'ubasha buguzi afite ikindi mwibuka Fove Force wageni Kagame yagiye kwibeshya ngo abaturage mu Rwanda ubukungu bwa Rwanda buri hutango ari ngo karase mu wayene ngo nibaze bacuruze Force wageni mu Rwanda we yanabeshyaga ngo niwuzikora ngo bazikora mu Rwanda kandi bazivana muri Afrika y'Epfo noneho umwaka urangira bagurishije imodoka 13 ngira ngo niba ari teroke 12 n'indi imwe ya Polo donc umwaka mu gihugu hose kugira ngo kandi ubwo izo za teroke zigomba zaraguzwe n'abantu n'ibigo bya leta n'iki byose bagurisha imodoka imwe mu mwaka imodoka nshyashya mu mwaka ugerekana no ubasha buguzi bw'abanyarwanda aho bagaze ndetse inyamakuru cya Spiegel n'uba cyaravuze ko bibeshye Fove yibeshye kubasha buguzi bw'abanyarwanda itagombaga kujyana kujya gucururiza imodoka zayo mu Rwanda kubera ko nta abaturage nta bashaka buguzi bafite icyo kinyamakuru kitwa Spiegel cyavugaga ko ngo abanyarwanda kubera ubasha buguzi bwo hasi prefera bajya kwigurira imodoka z'abayapani zivuye Dubai n'ahandi hose zakoze kwa ko arizo bakunda kandi nazo bafitiye ubushobozi bwo kuzigura hanamwumva rero ko naha ngaha naho mu kibazo cya Force wageni naho ni ikibazo cy'ubasha buguzi
ikindi umuntu yavuga ni niriya ejo heza uriya ambasaderi Gatete ayishyiraho yavugaga ko ngo aza ngo umuntu wo mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe ngo azajya ngo yigurira ngo ejo heza ngo agatanga 2018 ku mwaka ngo retika mu gihe 2018 mu byibuke none uko kuvuga ati twana kibazo kibazo kenshi iyo rezuma yabo ni gute donc ikibazo cya planification kwa cyangwa se ibibazo byo kusurestima ububasha bw'ubuzi bw'abaturage kwa donc gutubura ubasha bw'ubuzi bw'abaturage bakaba uko butameze kwa bakabukabiriza niba umuntu yari ministre wa finance yarazi neza ko afite abaturage bo ndavuga ambasaderi Gatete akiri ministre wa finance yarazi ko afite abaturage barenga miliyoni zingahe eshatu zingahe batabasha kwigurira mituweli kandi mituweli igura amafaranga amafaranga 3000 ku mwaka none ni gute kibazo twakibaje inshuro 1000 umuntu uzi neza ko afite abaturage batabasha kwigurira mituweli leta igomba kubagurira mituweli y'amadolari nako y'amafaranga 3000 ku mwaka abo bantu bagurirwa mituweli 3000 ku mwaka akarega kavuga ngo bazigurira ejo ngo bazakutiza amafaranga mu kigega ejo heza buri wese abaje yitangira buri wese 2018 umuntu utabona 2003 se yabona 2018 gute ku mwaka aho ngaho iki ni kibazo yibwira ko akenshi bakora ibintu bibagiwe ububasha bw'ubuzi bw'abaturage ni kibazo kidongo ni kibazo kiri naha ngaha nk'ubu ngo hari muri inkuru bazanye umunsi bavuze bati ngo hari amashyiga yo gutekaho ngo ishyiga rimwe ngo rigura ngo ibihumbi hagati y'ibihumbi 2300 by'amafaranga y'u Rwanda ngo ishyiga ngo rifite uburambe bw'imyaka 5 rigura hagati y'ibihumbi 2000 200 2300 uburambe bw'imyaka 5 ariko rigura hagati y'ibihumbi 2000 2300 ariko umuturage uriya dufite abantu 54% binjiza amafaranga ata munsi ya 140 ku munsi donc urebye ku mwaka binjiza amafaranga ari munsi y'135 ku mwaka none se umuntu yafata amafaranga yinjiza ku mwaka wose akayagura ishyiga ryo gutekaho ubwo ahangaha ni ikibazo gikomeye uravuga uti rero akenshi imishinga bakora birengagiza ubasha buguzi bw'abaturage babo urumva ari ayo mashyiga bakora ari zo za ejo heza ari ayo matelefoni bakora ari ibiki byose ni za made in Rwanda z'imyenda byose ntacyo abaturage bo hasi babasha kwigurira muri bwo ngo banabuze bati izo made in Rwanda zagurwa nande ko ari abaturage badafite ubwo bushobozi icyo kibazo nacyo nta gisubizo twiye tubona ahangaha rero ni ikibazo gikomeye ikindi rero umuntu yavuga nuko FPR nkuko twabivuze ifite uruhare mu gukenesha abaturage bituma ububasha bw'ubuzi bwabo bugabanuka kubera imisoro myinshi kubera imisanzu myinshi ubundi yagombye kugabanya amafaranga ivana mu baturage amafaranga yaka abaturage rero bakayasigarana mu mufuka wabo rero bakabasha kugira icyo bigurira icyo gihe ubukungu bugakura umuturage akabasha kugura isabune akabasha kugura umunyu akabasha kugura mituweli akabasha kugura niyo telefone akabasha kuyigura tonga abasha kugira ibyo yiko ariko ntashaka kuyigura kuko amafaranga yose FPR bayamunyunyuje yavanyemo ikoresheje imisoro n'imisanzu y'ubwoko bwinshi icyo cya mbere ikindi nayo gikomeye murabona ko hari ikibazo cy'umushahara fatizo nayo ni discussion ikomeye cyane baravuze bati hari abantu wenda babafana ba Kagame ba FPR n'iki byose bashyikiraga ko ngo batagomba kuzamura umushahara fatizo kubera ko ngo baramutse bawuzamuye ngo ifaranga ryata agaciro ubundi ngo inganda ngo ntago zaza ngo kuko inganda zijya ahantu abantu bakorera amafaranga makeya baramutse bahembye menshi donc bazamuye umushahara fatizo ngo abashoramari ngo ntibaza mu Rwanda ariko n'abashoramari bashobora no kutaza kubera ko abanyarwanda nta bubasha bw'ubuzi bafite wakora ibintu ukabura ubigura nayo ni ikibazo baranavuga bati se nimutazamura umushahara fatizo ngo abakozi abakorera amafaranga bahembwe agafaranga tubutse kabasha kugira icyo kabamarira ibyo mukora bizagurwa nande ibikorerwa mu Rwanda bizagurwa nande abakozi n'amafaranga bafite abakora bizagurwa nande nicyo kibazo hanga turi kugarukaho donc urabona abantu barakora inkweto zikabura uzi kugura bagura amatelefoni bakabura uyigura bazana mituweli bakabura uyigura bazana ibya ejo heza bakabura ubigura ibyo bintu byose bazanye amashyiga amashanyarazi byose na gaze bakabura uyigura kubera iki kubera ko ubasha bw'ubuzi ni butoya noneho ibi ngibi tugize Imana babyandikira bavuga bati
ubasha buguzi bw'abaturage buri hasi cyane butuma batabasha kugura amashanyarazi na gaz bakagumye gutekisha inkwi n'amakara nibo babyiyandikira none tugira imana ariko twanaberetse aho abaturage twahanga kuri radio itahuka twakunyerekana abaturage bananirwa no kugura amazi jerekani y'amazi mu nkuru nyinshi cyane twari tubona hirya no hino mu gihugu umuntu akaba hari amazi ku mavomero rusange umuntu akabura amafaranga icyari cy'amafaranga 20 yo kujya kugura amazi ku ivomero rusange amazi yitwa ko ari meza na ko ari amazi meza aka prefera kujya kuvoma mu gishanga amazi avuga ati amazi anera indwara ariko nabi ubuntu ati icyagikere cyo kujya kuvoma ari amazi kuri robine cyangwa se ku mavomero rusange ari amafaranga sinayabona ari amazi leta yazanye yarayazanye ariko nta mafaranga dufite kugura amazi bangwa bakajya kuvoma mu bishanga cyo kintu cyane ubwo bangewe ndavuga ariko bishoboka bite ko mbere ya 94 abantu bose bashagura amazi amazi yagura 5 jerekani none abantu basige baranegura amazi bayataba yareba amazi meza bakayataba bakayareka bagafatirira kandi bakuvoma amazi mu kabande amazi bazi ko batiri ndwara kwera ko ari ubuntu byagenze bite kugira ngo umuntu ubashe kwigura amazi none ibyo byaramunegura amazi ari ku mvubiro rusange byagenze bite aho ngaho ni ikibazo gikomeye cyane ubona ko ubasha guzi ni ikibazo gikomeye aha rero tugarutse kuri kuri iki kibazo cya cy'umushahara fatizo murabona ko nawo uri mu byake muri bibazo baramutse bawushyizeho umwe ko mwarimu bamwongeje ubu ngubu mwarimu azabasha nibura kugira azabasha kugira cyaha hanoneho rero hari byinshi byagombye gukemuka n'ikibazo cy'umushahara fatizo cyagombye gukemuka kugira ngo nibura abantu babona amafaranga yo kuba babasha ibyo bintu kwihahira kwigondera ibyo bintu bakora mu Rwanda n'ubundi FPR nigumya gusoresha cyane abaturage ikabamaramo amafaranga ikoresheje imisoro ikoresheje imisanzu y'ubwoko bwose abantu bagasigaraho nta kintu kiri mufuka ubukungu bwose ntago buzakora ibyo bakora ari ayo mata numvise bavuga bati bamwe bavuga ati nsongera kugura amata igiciro cyazamutse urumva gazi yarazamutse barabiretse amazi kuyihaha biragoye ibintu byose urumva ko ibyo bakora bavuga ngo made in Rwanda cyangwa se n'indi bakora mu nganda n'iki byose ntabwo bizabona ubiguru kubera ko nta ubasha muguzi buhari urumva ko habagombye gufata izindi ngamba zituma batagumye kwambura abantu amafaranga kuyabavanamo bakoresha imisoro n'imisanzu bakayareka abantu bakayagumana kugira ngo babashe guhaha ubukungu bukore voilà niko ntekereza kandi umushahara fatizo bakawushyiraho kubera ko niba batawushyiraho ibyo bazakora bizagurwa nandi niba umukozi se azahaha gute niba hembwa ubusa ibyo ukora bizagurwa nandi ibyo ukora mu ngana zaba ari inkweto ari sepa ibyo ukora ari amasogisi ari imipira ibyo uvuga ngo uzakora muri mezi ndwara bizagurwa nandi niba abakozi nta mafaranga bafite nta muntu utabongera umushahara kugira ngo babashe kugura ibyo ukora hamwe ni ikibazo gikomeye rero uyu munsi mwabonye ko ubasha buguzi barabwivugira ko bukomeye bubangamiye ubukungu bw'igihugu ariko ntabwo ari ku mashanyarazi gusa kuri gaze na ahantu henshi ni byinshi cyane ni ibintu byinshi cyane abanyarwanda batabasha kwigondera rimwe na rimwe leta igatabaza abantu igatabaza diaspora igatabaza iki kugira ngo abantu bamwe babona ibyo batabasha kwigurira ariko kumva ko politiki muri rusange ya FPR ntagariyo politiki y'imisoro ya misanzu yamaze abantu ndi ya misoro yamaze abantu ikabakenesha bizatuma ubukungu buhagarara abantu bananiwe kugira icyo bahaha kubera no guhaha ibyo kurya bibananire kubera imisoro n'imisanzu ya FPR nsubiremo nka wa muturage wo muri Gisagara FPR ijya kwaka ngo umusanzu wa w'ishyaka rya FPR ngo umusanzu w'icyama na korona rwa ishyaka ngo umusanzu w'icyama ngo cya FPR ngo umusanzu ungana na 20% wende kiro cy'ibishyimbo cyangwa se nta nubwo ari kiro grama 500 z'ibishyimbo kaba umusanzu wa FPR z'ibigori kaba umusanzu wa FPR umuntu usoresha nabo bantu abo bantu bashobora kuba banaburara ukajya kubasoresha gusumba afete ikibazo cy'ubasha buguzi kimwe hari ikibazo cy'ashomari birumvikana mu Rwanda ntagaze gari kugira ngo abantu bakore babone amafaranga bindize amafaranga cyane cyo n'ikindi kibazo ku ruhande ariko ku rundi ruhande FPR iranabatera n'ubusabusa babasha gukora babuvunikiye nabwo ikajya kububaka ikabubatera ikabubaka bagasigara ari abakene rwose ikabakora nko kubakora mu mufuka ugasanga abantu basigariye aho ngaho ni ikibazo rero gikomeye cyane iriya politike ya FPR ntabwo izatuma ubukungu bukora kandi izazahaza abanyarwanda ntabwo ari nziza mbo reka turebe iki n'ingingo tuganiraho mu kanya twihuta ni ingingo
ingingo ya kane ni ikindi kintu umuntu yavuga nuko hakwiye gushyiraho muri Rwanda hakwiye kujyaho nkaba umuntu avuga ko ari komisiyona hakwiye kujyaho gahunda cyangwa se ikigo cya leta gihora gitunga iyo ikigo cya leta cyangwa se gahunda runaka programme ihoraho ya leta ihora ireba uko ububasha bw'ubuzima bw'abaturage bubungabara noneho leta ikagikora buri munsi bakareba ibintu byose bishobora guhungabanya ubasha bw'ubuzima bw'abaturage noneho babona ko bwahungabanye bakabwira leta bati ibi bintu biratuma ububasha bw'ubuzima bw'abaturage buhungabana noneho leta nayo ikagira ikikora igabana umusoro igira gute ikareba ikikora kugira ngo iproteje ubasha bw'ubuzima bw'abaturage hagombye kujyaho icyo kintu ibari ikigo ibari programme runaka gahunda runaka ijyaho antuka ihora icungana n'ubasha bw'ubuzima bw'abaturage ikahora ibugenzura ikareba ko budahungabana yabona buhungabanye igahita yare leta noneho leta ikagira ikikora kuko ntabwo si normal ko abantu nk'ubu haba hari umushahara afatizeho mu gihugu kimwe 980 amafaranga ijana ku munsi mu buryo buri ofisiyeri umuntu ahembwa amafaranga ijana ku munsi amafaranga agura umuneke umwe baranze kuzamura umushahara fati urumva ko ni ikibazo gikomeye cyane cyagombye kwigwa ariko ngakeka ko wenda leta zizasimbura ya FPR zifite akazi kamwe ariko iki kibazo bazagikemura ni ikibazo cyoroshye ni ikibazo cyo kwita ku mibereho y'abaturage kwita ku bubasha bw'ubuzima bw'abanyarwanda iki kintu kizakemuka ni ikibazo cy'ubushake bwa leta ni ikibazo cy'ubushake bwa leta ibiriho ahandi hose muri Afrika njya mbona no muri leta zikennye za Madagascar za Benin hose bashyiraho imishahara fatizo kandi bahora bayajita bayongera uko hagize ibintu bihinduka nayo n'umushahara fatizo bakagenda bawuhindura kugira ngo ubashe ubuguzi bw'abaturage bujyane neza n'ibicyo biri ku masoko niba ahandi bishoboka no mu Rwanda birashoboka ariko FPR nta bushake ifite ariko ibyo ntabizeza ko leta izasimbura FPR iyo izabikemura kandi ibyo bintu tubifite ku mutima cyane mbo ingingo tuganira wenda ya nyuma tuyuganiraho ni ikibazo cy'abantu b'aba diaspora cyangwa se abantu b'impunzi ziba hanze y'u Rwanda muziko bakunda kuzita kwinshi mwigeze kumva babanje ni kabarebe bavuga ati bagiye hanze ati bameze neza abana babo bariga ukabona gukubita urutokikuru ari guhonda urutokikurundi ubona bitamushimishije yavuga ukabona ko abo banyarwanda baba hanze b'impunzi bagiye wenda bari kugenda batera imbere ukabona ko we avuga ko ari menace abwira abana bari imbere bati mubarwanye mugire gute uba ni menace kuri bo kuri none ukumva ko iyo kabarebe yabavugaga wumva ko hari abantu babanzi amfite abo bantu bari hanze ari abanzi abunye kanya yabarimbura n'iki byose bo mwibuka n'undi wo muri CNRG ngire ngo wavuze ati tuzabatesha umutwe aho ibyo bihugu bahungiyemo tubadurumbanye tubatesha umutwe murabyibuka ayo magambo ye Kagame ubundi ati bagenda babeshya ko bahunze ubusa ati bagiye kwangara bagiye gukora ubusa n'ibiki byose ndetse ahantu yavuze ati ibihugu bahungiyemo ati ngubu ati bigiye kubakura ati kubura muzica aricyo ati bigiye kubakubura bibanzanire urumva ati bigiye kubakubura babanzanire ndonga nawe nakagame yabavuga ubona ko ari abantu bamumenasa ari abantu bamuteye ubwoba bari bamubangamiye bari hanze ndonga bumva ko atasinzira atabafite mu biganza bye cyangwa se atabamazeho ubona ko abo bategetsi bose b'ingeri zose bafata abantu bahunze bari hanze y'u Rwanda nk'aho ari abanzi b'igihugu mu by'ukuri kandi sinareka kuvuga ko wenda harimo ababogamiyeho ariko muri rusange abantu benshi baje bahunze n'aba ngaba bagenda bakongera bakabasanga bakagira gute bose baba baraje bahunze ndetse numvise nakaramo ibimubabaza akavuga ati mwageze aha mute mwebwe muranze imbere muri Rwanda Day waje guhunga waje muri diaspora ute wageze aha mute urumva bose baje bahunze kandi kugira ngo bune ibyangombwa nuko bavuze nabo u Rwanda bavuze ko u Rwanda rwica kandi rwica ntabwo barubeshyira bavuze kurwica rushimuta rukorita rubozo rugira gute ibyo byose barabivuze kugira ngo babone ubuhungiro byo ni ibintu byumvikana urumva noneho atabavuze ibibi bakorewe mu Rwanda babone ubuhungiro barangije barongera bajya muri diaspora bongera biyungana Kagame etc ariko we
avuga ati mwageze angamute mbo muri rusange bashira mu gatebo kamwe nabantu baje bahunze hafi 198 kugira bose baje bahunze abaje baje kwigana bake cyane bo noneho abantu umva ko basa nkaho bita kwa menace ari ikintu kibugarije kibi cyane umva bamwe bati tuzabadurumbanya tubatesha umutwe unda ati bazabakubura babanzanire ni Kagame ati bagiye kubakubura babanzanire urumva donc icyangangaje naho bapubiriya imibare uyu munsi bavuga bati mu myaka itandatu abo bantu bavugwa nabi basa nkaho bagaragaza nkaho ari abantu babanzi b'igihugu bugarije u Rwanda bagomba kurimbuka bagomba kubarwanya uko mu buryo bwa rwo bwose ibintu nk'ibyo bati abo bantu binjije miliyari igihumbi n'ijana by'amafaranga y'u Rwanda mu myaka itandatu miliyari igihumbi n'ijana mu myaka itandatu bayohereza mu Rwanda abo bantu none ukabona ko abo bantu ahubwo bafitiye u Rwanda akamaro akamaro kubera ko bohereza amadovize menshi ndetse urabona ko ubarishije ubona ko bohereza nka miliyoni ijana na 183 z'amadolari buri mwaka ni miliyoni ijana na 183 wenda ngakeka ko wenda zanagabanutse kubera ibibazo bya COVID-19 ubundi boherezaga amafaranga ashobora kugera kuri miliyoni 250 ku mwaka abo bantu bita ko ari abanzi mbega bavumira kugahera niko umuntu yabivuga tuzabamara bazabaguta babanzanire urumva abo bantu nibiti dongo iyo babavuga kuriya uzi neza akamaro bafitiye u Rwanda iyo ukurikirana imibare y'amafaranga abo bantu muri diaspora abantu bari hanze bahunze u Rwanda bamwe bita na diaspora bari n'impunzi bohereza mu Rwanda iyo imibare uyizi ukumva ukuntu bavuga nabi babahundira gatuki ku kandi uravuga uti reka mbihorere ejo bundi bazatangaza imibare ibereka yuko bari abantu babangira ubusa bari abantu bafite akamaro u Rwanda babangira ubusa ubukungu bw'u Rwanda bafite akamaro none dore nibo babyandikira bati bari abantu mu myaka itandatu binjije miliyari igihumbi n'ijana z'amafaranga y'u Rwanda ubwo ni hafi miliyoni na miliyari igihumbi z'amafaranga y'u Rwanda urumva nako miliyari igihumbi n'ijana z'amafaranga y'u Rwanda ubwo hafi miliyari y'amadolari miliyari na miliyoni ijana z'amadolari mu myaka itandatu urumva ariko ni abantu bafite u Rwanda kamaro ahubwo bidutangazwa n'ukuntu bari abantu babanga bari abantu babaziza iki bahura iki kuki babahundira agatoki ku kandi babavumira kugahera ubona basa naho babahiga bashaka kubamara kandi bari abantu bafitiye akamaro u Rwanda ahangaha ni ikibazo umuntu yakwibaza ngiye nkabona rero ko ari bya bindi bwa butindi butuma uvuma umuntu ukamwanga ukamuhiga ariko kandi agufitiye akamaro warangiza kujya kumutegera ibiganza kubera ko niba babona bariya nta kamaro kuki bayohereza bakayakira aya mafaranga bagombye kuyanga bavuga ati mwebwe muri abanzi bacu ntabwo tubashaka mugende ntuzayohereze nta mafaranga ntacyo tubashaka muyareke urumva ariko ntibishoboka urumva ariko ngaha rero politiki y'u Rwanda kuri ku bantu bari hanze b'impunzi baba hanze y'u Rwanda ni politiki itumvikana barabavuma barabahiga kubica bafite imigambi mibi yo kubatesha umutwe kubadurumbanya kugira gute kubahiga ariko kandi ku rundi ruhande ukabona barabakeneye ndetse no muri za gahunda zose zananiye zo mu Rwanda ngizo za ngo muri bukaza ngo bye bye nyakatsi bitabazaga abantu bari hanze y'u Rwanda agaciro fund bitabazaga abantu bari hafi y'u Rwanda bari hanze y'u Rwanda impunzi ziri hanze y'u Rwanda mitiweli bitabaza impunzi zose aho ziri hose ku isi bati mudufashe kurihira mitiweli abaturage none bari kwitabaza izo mpunzi bavumira kugahera barimo kuzitabaza ngo nimuduhe amafaranga tugurire abaturage amashanyarazi muri ya gahunda yitwa ngo challenge yo gushakira abaturage amashanyarazi babitabaza muri za gahunda zindi zo muri kubagurira abaturage amatelefone mwarabibonye igakunda zose zananiye leta bitabaza abo bantu bo hanze ariko barangiza bakavumira kugahera tuzabahiga tuzabatesha umutwe tuzabagira gute ukavuga uti yandi umunyarwanda yabo bavuga bwa bumwe bwa bwiyunge ni bumwe buhe uvuga ngo abantu ngo tuzabatesha umutwe tuzabadurumbanya tuzabagambanira abatuzanire bagire bate urumva ahangaha ni politike itumvikana y'u Rwanda ku bantu baba hanze y'igihugu bafite u Rwanda kamaro ariko ukabona ko babafata nk'abanzi igica bagomba kurimbura mbega uburyo bushoboka bwose mu tuntu n'utundi rero ubwo ni inyigo yacu ya nyuma mu tuntu n'utundi hari
inkuru y'amavunja iri Musanze ivuga ko amavunja ameze nabi cyane. Ukibaza uti muri 2018 murabyibuka Kagame, muri 2018 Kagame yatengeje abayobozi bose niba ari mu mwiherero niba ari muki abatera ubwoba anako abatera hejuru. Ati abaturage barwara amavunja gute mukuriki, ati murashaka ko tuba bambere mu mavunja, muri bukirije jambo ari ati murashaka ko tuba bambere ku isi mu kurwaza amavunja, ati ngo yaroza ngo Imana ntingo ndi muzajya mu ijuru, ngo ndi baturage ubutegeka barwaye amavunja nawe uzajya mu ijuru, ngo ndi bako nawe atazajya birumvikana. Urumva ariko urumva ko niba Kagame icyo kibazo muri 2018 yakizanye cy'amavunja akakibwira abayobozi bose bari bateranye muri saraho ngaho, n'ubu ngubu amavunja tukaba tukiyumva muri za Musanze nayo hose, urumva icyo kibazo nticyakemutse kiracyahari. Bahakana ko atari ikibazo cy'ubukene, ariko abaturage ubwabo bayarwaye bavuga ati ni ubukene, tuba ahantu habi, tubayeho nabi, niyo mpamvu turwara amavunja. Ahangaha rero urumva ko ni ikibazo gikomeye cyane. Nabonye inkuru batwandikira bati ejo bundi, hari inkuru batwandikije ubundi bati mu 2050 umunyarwanda wese azaba yinjiza miliyoni 10 z'amafaranga y'u Rwanda, cyangwa se ya miliyoni 10 z'amafaranga y'u Rwanda buri wese. Ukibaza uti abanyarwanda barwaye amavunja bizagenda bite, bizagenda bite? Ntabwo ari ikibazo, kandi munata ni bibishe bihesheje ishema. Mbabwiza ukuri hari byinshi bavuga ngo bakoze, ibyo guharura imihanda, ibyo gutera ibikindo, ibyo gusukura za ruhurura, ibyo kugira gute, ibyo ngibyo wenda birashoboka simbisi. Ariko ngiye kubona umuntu amaze imyaka 30 perezida ufite indege 6 agendamo we wenyine, perezida ushobora gufata ushobora gufata indege nako ntagara ushobora, perezida ufata indege yishyurwa na leta akajya kureba umupira muri Amerika, mu basketball, kureba finale ya basketball muri Amerika, tu na amafoto twarayabonye tuyerekana n'abayobozi bose, turabona ati murebe ibyo perezida wacu akora. Urumva ufata indege ukajya kureba finale muri Amerika ya basketball, ugafata indege ukajya kureba umupira mu Bwongereza kipe yawe ya Arsenal, ufata indege no muri Italy yagiyeyo, mu Butaliyani yagiye kureba umupira, aho hose yagiye agaragara muri za stade. Ariko amaze imyaka hafi 30 ategeka, kibazo cy'abaturage barwaye amavunja ni ikibazo gikomeye cyane, ni ikibazo gikomeye. Ubundi yakomeje kugisha iki kibazo ko ukuntu u Rwanda rwigaragaza ku Rwanda ukaba yubakisha ikibuga cya miliyari 143 z'amafaranga y'u Rwanda, miliyari 143 ku kibuga cya Gurufi, ariko abyibita abaturage Musanze barwaye amavunja, agifite abana bagwingiye 33%. Ni ikibazo gikomeye, sinzi impamvu iki kintu abantu bagifata. Ibyo ntabwo ubutegetsi ntabwo wabupimira mu gutera imikindo, ntabwo ubutegetsi wabupimira mu guharura, mu gusukura za ruhurura no gukubura umuhanda. Ntabwo ari ubutegetsi bwiza bupimira, ubutegetsi bwiza bupimira mu kurwanya ubukene, mu kurandura ubukene, abaturage bari mu byiciro byo hasi mu bukene bakagenda bazamuka ko bari imyaka 30. Ejo aravuga ngo ashaka kongera kwiyamamaza muri 2024, okay. None se niba mu myaka 30 baze ku butegetsi, icyo gihe naho wenda ubukungu bwawe bwazamukaga, abantu bakigukunda, ibigo bikigukunze, ibigo bifashanyo, ubu mutangiye gushwara nabyo, nta mfasha uzongera kubona niba utarabashije kurandura amavunja muri iyo myaka 30 maze utegeka. Ariho ari byo bihe byiza wagize, bikaba utarabashije kurandura amavunja, uzarandura ryari? Iyo myaka bakongera ni iki? Niba ugifite abana 33 ku ijana bagwingiye bari munsi y'imyaka 5, njye nabakora imibare ahangaha, mbere ukuntu kuva mu 2000 kugera muri 2021 kuba bana bagwingiye hagabanutse 15%. Noneho turebye rero tubisesenguye neza, tubona ko kugwingira mu Rwanda bigabanukaho 0.7% buri mwaka, ntago bigera kuri rimwe mu mwaka. None se ubwo umuperezida ugabana no kugwingira kw'abana bigabanukaho 0.7% mu mwaka, agateka imyaka 30 kugwingira biki 33%, ari yamaze ngo bigende bite? Ngo azakora iki kindi? Ategereje ko arangira ngo kugwingira bizarangire muri 2035, aragira ngo tuzagere mu 2080 abana bakirwaye mu gihe cyose azaba akiriho, igihe cyose azaba akiri perezida agihumeka, abantu bazagumye barwara amavunja, abantu bazagumye bagwingire. Ahangaha ni ikibazo gikomeye, nta ibyo bintu abantu bazaba batakibasha muri utegeka imyaka 30, s'il vous plaît, imyaka 30 ugifite abaturage batabasha kugura amazi ya robine bakajya kuvoma mu gishanga, babuze igiceri cya 25 cya 25 cyo kugura amazi meza yo kwivomera rusange, abo barahari, tujye tubereka inkuru. Aho ni ikibazo kiba gikomeye, ni ikibazo gikomeye, ntabwo ubutegetsi waburebera
muri biri abereko batwireka bindabyo iki byose simbizi amasuti meza ama imikindo batereka kuma ibyo ntaga ari umuntu arenga ibirutetsi rwose ibyo bintu tubyumvikaneho ubu to turu dutoya to kuzamura abakene ngo kuzamura abakene ibyiciro by'abakene ukabizamura ukabakora politike nziza abantu bakagira ibyo basha kwigurira nibyo byerekana ubutegetsi bwiza nabundi urabona ubutegetsi maze imyaka 30 abantu babuze amafaranga gura gazi kandi niki ni imisoro ni misanzu ya FPL ituma abantu batabona ubasha bwuguzi barabamura ubasha bwuguzi kubera imisoro kubera imisanzu cyane ryose donc ni kibazo gikomeye byerekana ko ubutegetsi ari bubi nta mpamvu yo kuba bwakomeza kubera ko imyaka babahageje babonye igihe gihagije cyo kugira ngo abonye icyo bakora ariko ntacyo bakoze biragaragara amavunja ariho arabigaragaza ubwasha bwuguzi budashobotse na twabigizemo murabibona ko bitoroshye nibazo bikomeye cyane ikindi rero indi nkuru umuntu yavuga ni inkuru y'Urusizi ngo abaturage ngo babona ibiribwa bakabura inkwi zo kubiteka ibyo nacyo ni ikibazo gikomeye bo icyo nareka ne kwirirwa nkinyura ko murumva ko nacyo ni ikindi kibazo giteye ubwoba ikindi umuntu yavuga turangiza naho ejo bundi badutangarije inkuru yuko ngo iriya cogame ya nama y'ibihugu bivuga icyongereza abere mu Rwanda ngo yinjirije u Rwanda amadolari miliyoni 17 gusa miliyoni 17 z'amadolari ngo niyo yinjiye kubera iriya nama kandi niki badutangarizaga kera inama itaraba Karara Kamanzi uteka RDB yavugaga ko ngo iya nama ngo zitabirwa n'abantu 10,000 wikazinjiza u Rwanda miliyoni 800 z'amadolari mu byibuke neza bibari buri wese arayiza none baratubwira ati inama yitabiriwe n'abantu 5,000 ntago ari bya 10,000 batubwiraga ati kandi yinjije miliyoni 17 aho kwa miliyoni 700 ombi ari kwangaha murabona ko ibintu bya planification byaba kenshi nta kigenda ibintu byinshi bibari ibintu bya fake ni ibintu baba iyo batangaje ibintu kenshi mujye mubanza mushyireho mubitegereze murebe uko bizagenda numva aricyo nababwira reka turekere aho ngaho inkuru yacu kigano cyacu cy'umunsi reka tukirekere aho ngaha ndumva nabashimira reka nshimire Serge na Chantal badufashe ku buhanga bw'ibyuma nshimire n'abanyarwanda bose badukurikiye mwese tubifurije ibihe byiza kugira amahoro y'Imana kandi abafite ubushobozi bwo gutera inkunga radio itahuka mu bikore ni igihe kandi birakenewe muzi ko radio itahuka ibafitiye akamaro ifitiye akamaro abanyarwanda bari imbere mu gihugu n'abari hanze rero tuyisigasire buri wese uko ashoboye ushake umuyoboke wa RNC umuyobozi wa RNC muturanye ufite 10 uri mupfunde ufite 20 ufite 5 ufite 100 uri mupfunde uri mupfunde nta kibazo umusanzu wanyu uzatugeraho noneho radio yanyu ibashe gukora neza ibashe kurangiza inshingano zanyu mwese rero mugire ibihe byiza Imana ibane namwe turabakunda cyane kuri radio itahuka nikabagire nduwaro bategurira ikiganiro cy'ubukene n'imibereho mibi y'abaturage akanagibagezaho turabakunda cyane ya gatatu umwe n'ubwiyunge nyabo ya kane umutekano w'abantu byabo ya gatanu ubanye n'amahanga buboneye ya gatandatu itahuka ry'umunsi mu cyubahiro RNC Viva! RNC Viva! Viva!